Una muji uko juu umejengwa naye Mungu, kuna mto mmoja mwenye maji mazima kabisa. Kuna mto mmoja mwenye maji mazima kabisa. Tutakusanyika huko para penye mto mwema sana. Tutakusanyika na Wakristo penye mto wa maji mazima. Tutakusanyika na Wakristo penye mto wa maji mazima. Huko kwani nchi nzuri bila dhambi na huzuni. Tutaimba wimbo mpya, wimbo njema kusifu Mwokozi. Tutaimba wimbo mpya, wimbo njema kusifu Mwokozi. Kama twamini Yesu, kama hatufiche dhambi, kama moyo ni mweupe, tutafika mtoni pa mbinguni. Kama moyo ni mweupe, tutafika mtoni pa mbinguni. Tukaribu ya kufika na kuona mto yule. Mungu atatupa raha na kutustarehesha daima. Mungu atatupa raha na kutustarehesha daima. Mungu atatupa raha na kutustarehesha daima. Kama twamini Yesu, kama hatufiche dhambi, kama moyo ni mweupe, tutafika mtoni pa mbinguni. Kama moyo ni mweupe, tutafika mtoni pa mbinguni. Tutakusanyika huko kwa penye mto mwema sana. Tutakusanyika na Wakristo penye mto wa maji mazima. Tutakusanyika na Wakristo penye mto wa maji mazima. Tukaribu ya kufika na kuona mto yule. Mungu atatupa raha na kutustarehesha daima. Mungu atatupa raha na kutustarehesha daima. Mungu atatupa raha na kutustarehesha daima. Haleluya, haleluya. Murakoze cyane. Hanga umugisha wamaze
ko n'ubundi ari sizeri za mu gitondo navuye saa sita za mu gitondo ndaza nihuta hamagaye umuvandimwe nahamagaye umusore namuhamagaye nawe ngeze kuri moto nihuta ndagenda nshika nama ninjira mu cyumba umwana yari arimo banzemo abaganga barambwiye ngo nimpamagare mama w'ibibazo ndagenda muzanye ariko iwe kera yari yabonanye n'abaganga kera bari babimubwiye yabonye umwana nyine ngo yaramuje umwana aho sitori y'umwana yakubitse n'ukuntu yari arwaye nyine afite ikibazo cyo mu gatuza bagerageza kumwitaho hariya fada uzavuga kubera ko itorero n'umuryango ni ikintu gikomeye cyane ruraremera kandi n'abana batoya ariko itorero ryabaye hafi mu bintu byose ejo natwe turi umoja ariko bakabana nabo turabashima Imana y'ubujura Yesu Kristo. Ikigira kabiri ibi bimaze kuba ariko ndasa n'usubiraho inyuma gatoya. Makire amaze kubyara batubwiye ko umwana afite ikibazo adahumeka neza, tuvugana na Safari tuye Rongayi, ni umwuzukuru wacu, umwana umwuzukuru wa mukuru wacu. Naramubwiye ngo bakore ibishoboka byose umwana murebe icyakorwa, nimba imashini bari bumushyireho z'amafaranga twumvire tuzabivuga nyuma, ariko bakora igishoboka cyose kugira ngo basubire. Baragerageza uko bishoboye. Ndibuka ku cyumweru kuwa gatandatu nijoro twageze nka hafi saa saba na Safari twatangana, ambwira uko bimeze, turara dufite icyizere ko bizatanga ikintu kizima, ariko kubera ubushake bw'Imana buruta ubwacu ntibizagenda uko tubyifuza. Kubera ko Makire amaze kuzara twarabyishimiye cyane, kuba Makire akunda abantu, kuva mu bwana bwe ni umuntu ukunda abantu, natwe twumvaga ari ikintu kidushimishije cyane. Ariko ejo mu gitondo batubwira kuko umwana atambutse, turavuga ngo ubushake bw'Imana buruta ubwacu. Rero ndashimira Safari ni umuntu w'umugabo cyane, nubwo muhamubona uruhara ariko ni mutoya, ariko ni umuntu w'umugabo tumenya kuko iyo ahagaze mu kintu kigenda neza. Rero ndabimushimiye cyane, Imana imuje guhereza ubufasha. Ikigira kabiri, ndashimira umuryango w'Agasinzira kuba barakoze ibyo bagombaga gukora. Rimwe na rimwe ikintu nk'iki gishitse abantu bazasa n'abacanganyije, urupfu runyeganyeza abantu bagasa n'abataye umuriro, ariko twageze hariya dusanga bose babikoze. By'ukuri nabo turabashimiye, Imana imuje. Ikindi nshaka kuvuga, Makire amaze kubyara twatekereje kuko tugomba kugera mu rugo vuba kubera ibyishimo twari dufite byinshi. Hanyuma rero hakurikiramo kino kintu kiraba, rero n'ubundi icyo kintu turagifite nka famiye, kandi muri iki cyumweru tuzareba amaze kuva mu bitaro, tuze tubagereho tubasure ndetse no kwishimana nabo. Nacyo ntabwo twareka kukivuga, nubwo ibi byabaye umwana umwe akagenda ariko basigaranye undi, nabyo twishimiye. Nijoro nabibwiye abantu twari kumwe, ndababwira ngo buri Imana ni umukozi w'umuhanga. Makire yabyaye abazwe, wenda Imana yarizi ko ibi ngibi bizaba. Iyo abagwa hanyuma yabyaye umwana umwe akarwara igisebe, nta mwana akava mu bitaro ameze kuriya, yari kubabara cyane. Ariko Imana kubera kuko ari umukozi w'umuhanga ibikora gutya, kandi ibintu byose bibizi. Rero umuryango w'Agasinzira n'umuryango wacu ndetse n'umuryango wa Gishuri, mwihangane mukomere bana bacu, Imana irahari izabahereza abandi bana, kandi mwumve kuko muhumuritse. Uyu wagiye turabizi neza kuko umunsi umwe tuzamusanga, kuko umuyobozi wa gahunda yavuze, Dawudi yaravuze ngo ahagiye niho heza kandi nje uzamusanga. Rero mukomere mwizere, kandi turabizi kuko neza umwana wacu aho yagiye heza harutaho twebwe turi. Ubwo rero Imana yo mu ijuru ikomeze bagire neza, kandi bakomeze muri iki cyumweru tuzabasanga, tubasure, tubahereza indoro yacu.
umwana wacu tumwifurire umugisha. Murakoze. Murakoze, reka dusabe n'ubundi. Katika maneno yangu yafaa kuishi na kufa, katika maneno yangu Wakristo watapoingia mbinguni kumsifu Mwokozi, na mimi nataka kufika kuimba pamoja na wao. Tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu, waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele, waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele. Haleluya. Amen. Mana atakakwisubizwa mucyaremwe cyose Uwiteka ijambo ryawe rirakuye umuziki nk'uko uri Imana yaremye ijuru n'isi, icyo wategetse nta muntu uzikoma imbere, uko niko wari warabigennye uyu munsi tuzaba duhagaze hano duherekeje uyu mwana udafite inenge. Mu izina rya Yesu Kristo turagushimye kuko ibyo ni ibyawe, ngaho natwe Uwiteka turagushimiye. Duhagaze hano twebwe
twese mana data ibiganza byacu n'ibitekerezo byacu uwiteka byose tuzamuriye imbere yawe ngaho uwiteka bane natwe igikorwa tugiye gukorwa hano tuje imbere zose uwiteka mana data igikorwa kwawe ibibwira bityo ushimire ko uwiteka dusome hano mu rwandiko rwa Bikorinto ba mbere 15 no kuri 40. Abikorinto ba mbere 15 na 40. Haravuga ngo kandi hariho imibiri yo mu ijuru n'imibiri yo mu isi, ariko ubwiza bw'iyo mu ijuru urukwabwo n'ubw'iyo mu isi nabwo urukwabwo. 42 haravuga ngo no kuzuka ko bapfuye nuko kuri umubiri wibwa ari wo kubora ukazazurwa ari wo kutabora, ubwo ufite igisuzuguriro ukazazurwa ufite ubwiza, ubibwa utagira intege ukazazurwa ufite imbaraga. Amena. Tuongeye kubakira hano mwebwe mwese muje gutabara, turavuze n'Imana ibaheje umugisha. Hagati aho ngaho dusonye amagambo atari makeya hano muri iki gitabo. Umuntu mubona uko muza mubona umuntu agabuye mu bice bibiri kandi ibice bibiri bitandukanye. Igice cya mbere ni iki ngiki cy'umubiri w'inyuma cyavuye mu butaka. Imana yabumbye igitaka nimba ari ruhange iyi ngiyi iremwamo umuntu n'ibimutunze byose bitunze umuntu w'inyuma bizabiva mu butaka. Biriya bigo byose turya ni mu butaka biva, n'iherezo ry'uyu muntu ni mu butaka. Imana tubabarire. Kandi uyu muntu w'inyuma cyane ntazagirana ubusabane n'Imana, nta busabane agira n'Imana, agana ubusabane gusa n'ibintu bidukikije, l'environnement, akoresheje ibintu Imana yaremye ari amasengesho de l'homme, akoresheje kureba n'amaso, kunukirwa, guhonja n'akanwa, gukoraho n'intoki, ibidukikije gusa akarangiriza aho ngaho ifilimi ikikuje. Umuntu rero uzuhendwa n'umubiri, akumva afite imbaraga, yaza kutabita akumva imbaraga zirimo, agasuzugura undi muntu, cyangwa yireba mu kiyo akavuga ngo ni mwiza, akirata ku bandi bantu. Amaherezo ni aha ngaha mu butaka. Yavuye mu butaka, umurundu ukaza uduhenda ukadukoresha amakosa, ariko twagera muri uyu mwanya ukaduheza bayi, iyo ukaje mu butaka umwuka ukajaho, umubiri wawuhendeye. Imana tubabare cyane. Manake umubiri ni aha ngaha ugiye gusura mu butaka nguku, ariko umwuka ujaho, umubiri uzaba warakuyoboye nabi, waraguhenze ukagushuka, uzaje igihano. Hakaba n'umubiri w'umutima, umubiri utararemwe mu butaka, waremwe n'Imana, waremwe mu mwuka. Uwo mubiri wo icyo uzurya ijambo ry'Imana, uwo mutima ukabyibuha, umutima ukananuka wari ijambo ritoya, waba ari ijambo ryiza, ugasanga umubiri nawo w'imbere urabyibushe kuko ari ijambo ry'Imana. Uriya mubiri w'imbere niwo ugirana ubusabane n'Imana ikoresheje kwizera. Kubera kwizera rero twemera ijambo ry'Imana uko rivuze, twemera ko Yesu yavutse, tukemera ko abapfuye bazazuka, tukemera ko ijuru rihari, bigatuma tubyemera kubera kwizera. Rero uyu mubiri w'imbere tugomba kuza twirinda, kuko ari wo uzora kugwami bwo mu ijuru. Bwana sifiwe. Tuvuze kuko hari imibiri ibiri, hari umubiri uja mu butaka, gwintu tukusha mu butaka, n'umubiri wo mu mwuka. Twebwe iyo dupfuye umubiri wacu ugenda mu ijuru, haga twavuze muri paradizo y'Imana. Imana tugire neza rero, nimushira nk'umurambo, umubiri uja mu gitaka ushiremo.
twasomye ngo ubibwa ufite igisuzuguriro ukazazurwa ufite ubwiza. Twasomye ngo ubibwa ufite intege nke ukazazurwa ufite imbaraga. Ubibwa ari umubiri kavukire ukazazurwa ari umubiri w'umwuka. Niba hari umubiri kavukire hariho n'uw'umwuka. Amena. Impanda z'Uwiteka zizavuzwa mw'ijuru, abayuda munsi n'izuberuke, ababwirijwe mw'isi bose bazamwitaba, abakoranirize mw'ijuru rye, ubwo azaza amazina y'abibose gitabo mu gitabo cy'ubugingo, nzumva ndibuka izina ryanjye kitaba. Yesu data buja nzamukorera ndacogora, w'iz'ubuntu n'urukundo amfitiye, maze imirimo yo azagarageze mw'ijuru, ugazaza amagara amazina yawe bose mu gitabo cy'ubugingo, izina ryanjye kwitaba. Uwo munsi azazurwa abapfiriye muri we, abe mu bituro by'umucunguzi, bazahurira mw'ijuru n'abambari nanjye sinzaburayo, ubwo azaza amagara amazina y'abibose mu gitabo cy'ubugingo, izina ryanjye nkitaba. Yesu data buja ndamukorera ndacogora, w'urukundo n'urukundo amfitiye, azi imirimo yo mwisagambirira, agamamagara ugazaza amazina yawe bose mu gitabo cy'ubugingo, izina ryanjye kwitaba. Uwo munsi azazurwa abapfiriye muri we, ave mu bituro nk'umucunguzi, bazahurira mw'ijuru n'abazababa, abambari babambare nanjye sinzabura, ugazaza ugazaza amazina yawe gitabo mu gitabo Yesu data buja nzamukorera ndacogora, n'ubundi w'iz'ubuntu n'urukundo amfitiye, maze imirimo yo gusanga yangiza, azahamagara ngeze mw'ijuru, ugazaza amazina yawe yose mu gitabo cy'ubugingo.
murakoze cyane imana ibaho umugisha n'ubwo mwese mwatabaye reka tumve pasiteri Serukiza asenga imana abwira imana ngo dukomeze ababyeyi dukomeze twebwe twese dukomeze tugire neza. Bwana mu izina rya Yesu turashima kugira neza kwawe, turashima gukomeza kubana natwe mu gahunda zose, wakomeje kugaragara dutangiza umwanya, none dukomeje kukurarika kugira ngo ukomeze guhumuriza imitima y'ababyeyi n'inshuti n'abavandimwe basizwe muri mwana, kuko niwe utanga ihumure rizima, ihumure utanga si ibyo abantu batanga. Data akomeza bihanganisha buri wese uraha ndetse n'abataraha, akomeze bahumurizwe n'ijambo ryawe. Shima Imana ko kumwe natwe muri byose, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Sawa.